mufite amabwiriza uko mubayeho hariya mu muryango ese ntabwo kuba wivugurwa muri mutagatifu cyangwa kuba umukarisimatike kimwe gishobora kubangamira ikindi ugasanga bimwe biryama ibindi cyangwa se bimwe bitumye ibindi bitagenda neza bihuzwa gute kugira ngo ubikore neza kandi byose bigende neza ntekereza ko ari ikibazo cy'ubushishozi ni ubushishozi kuko iyo twihimana hari ibyo dusezerana ariko ntago bibujijwe ko ushobora kuwiyegura Imana uri mu ikoraniro ry'abakarisimatike nk'uko ujya ubona abiyegura Imana bari muri korari baririmba ujya ubona abiyegura Imana bari mu miryango ya Gisiyo Gatolika basaveri abarejiyo ngirango byose ni ukuganira n'abakuyobora hanyuma ukanabigiramo ubushishozi ariko kugeza ubu njye nabonye bishoboka n'ikimenyimenyi ni uko nk'umuryango ndimo wa Bernardine mu Rwanda nyirango abakarisimatike batangira aba Bernardine babigizemo uruhare barimo bitwa ba Selfrida n'abandi bivugana yuko ntago bizirana gusa bisaba nyine ikiribure bisaba gushishoza kandi ukabitwa ukabyitwaramo neza ni kimwe nuko wavuga uti mbaye umugore cyangwa se nubatse urugo ngiye kwibera mu rugo rwanjye gusa birangire ariko nuba ku rugo rwiza ariko burya dufite community dufite abadukikije hari n'igihe wihaye Imana agenda agiye no kuba intumwa muri abo bavandimwe kuko niba abakarisimatike bahura ariko ntabwo bose baba barijukiwe kimwe kandi burya mu bakarisimatike tugira inyigisho yagiye cy'imyiherero niba ugiye ukabigisha gusenderezwa n'urugero icyo bivuze ukabigisha gushengerera bivuga iki bikira mariya bivuga iki hari inyigisho abakarisimatike bakora akenshi zitwa urugendo rwo gusenderezwa bigaba inyigisho zimara ibyumweru birindwi aho rero niba bari kumwe n'uwihaye Imana ni ibintu byiza cyane uwihaye Imana ashobora gukora undi murimo nakwita wo gutega amatwi uriya mu makoraniro y'abasenga habamo iyo serivisi buriya rero nta mbona abantu bizera biyeguriye Imana urumva ugiye rero umuntu afite ikibazo akaza ukamutega amatwi araruhuka numva rero kuri njyewe biruzuzanya kandi kiliziya ni umubyeyi wacu twese itugaburira ntekereza ko no mu ivugurwa mu mutagatifu hakenewemo abiyeguriye Imana yego yakoze cyane masiyo tugushimire cyane uvuze ku kintu kijyanye no gutegwa amatwi.